Naho Kandi wahungiye uraje. ibibazo. Ese uri umugabo muri uru rugo cyangwa? Naho umugabo se ndize. Ariko iminsi 2 umuntu atajya urayitekereza. Wese iyo waha nturi umugore. Okay, ndaje ngufatire imyanzuro. Nuwumva nagiye mu bandi bagabo, ntuzirirwe uvuga. Ndagiye. Uri sérieux? Ndagiye, reka ncangange. Rero nkubwire, chéri wanjye, shyaka mfitiye ideni, twagenda bakatwishyura ku mugoroba tukabona. Nacyo tugenda. Bireba banyishyuza nkabura aho ndeba nkiruka iyo. Cyangwa Ese ntabwo koko muje gushaka, mushaka gutsinda inzoga umuntu wamure gushaka? Yewe, ifata nkakuguriza amafaranga ukamara amezi 2 wowe utanyishyura, wumva nta kibazo ufite? Okay, amafaranga yawe rero hari umugabo nanjye uyamfite. Icyo dushaka ni ibyacu, tugende. Tugende njye kuyamwishyuza, ubundi nawe nkwishyure. Hari ikindi Hano kibazo? tugenda. Aya madeni se ye Jirida, ngwi ibi ni ibiki dukunda? Ibiki se noneho? Ngwino urebe urupapuro hano ngo amadeni noneho ikimina na sako. Ariko se ubundi urarinda wibarisha ibyo ngibyo? Imyaka 5 nushaka ntabwo uzi ko tuba tugiye kugura ikiro cy'isukari, hari n'ukwezi cyamaze nticyahise gishira, hageze ngo ibiki? Bite byawe sha? Iswara ahari, ihute ihute, umubwire aza ko kumushaka, ihute. Ntukajya unesha umutwe rwose. Mwese ibi ngibi ngewe ndi We, ni kwa Kazungu. Papa, hari umuntu. Inde? Wambaye isume, ni abagore n'abagabo kandi barakaye. Arakaye? Oh, genda ubabwire ko nagiye ahantu kure kandi ntari bugaruke. Genda se ubabwire, genda. Jya ureka kubeshya. Akazi wajya ureka. Papa arambwiye ngo ntago ahari kandi ntago araza vuba. Arakubwiye ngo ntawe uhari? Nafataga ideni mbireba. Uranjyana he? Uranjyana he? Ndakubaza. Uranjyana he? Mfite umuntu undi mu mwenda, tugende nanyishyura arahita. Okay, tugende, nta mwanya wo kwangiza. Mwishyura. Imbere igihe yabereye bajye batuza ubwihebe, ndakubebeza ubihirwe. Umva, kiratetse icyogere, ifiriti shaha icyongeye, ndakuniga ikwangi ikwangire, ndahava icyaze wishyuye, mbone ku bwishyu nishyure n'izishya zose utishyuye. Aho urabeshya urishyura ejo bundi byashize, amashyi yashaka wishyure, ushyiramo akanya n'urushyi, shyira hashyire shyaka yashaka ubona agahenge, ushyiremo izindi, shyira hasi. Wese kandi unteye ute? Ubwo se kandi uteye ute? Iyo firiti uyitoye ute? Nkurimo ideni nibyo ndabizi, wimpabya reka wikabye. Dore uko wishyuzanye ishyaka, harya ngo urishyure uwo shyaka mfitiwe ideni na shirimaka, nanyishyura ndakwishyura. Naho utu duke nahashye two shyira aha twose utaraseba. Nukomeza gusimbuka unsimbiriza umusemburo, njya ndagusoromamo impyiko. Komeza untinze undakaza, ubundi rwose kwishaza, erega rwose akisaza, ndaguha abantu uribaza. Ese ubwo urumva wampeza? Nayaguhaye wiriza, utakutakamba wigiza, none shaho undebera na telefone urankupa, nguhora amanama ntazaba gamije kumbi kwambura. Aha turibarangura, ma hano nanjye ntambura. Ntabwo nshaka kwambura, winabigira intambara. Nanjye umwenda uranjena, uwawe ukabije kumvuna, bihitamo njye sinakena. Nakubonaga nkihisha, nkijijisha ukampusha, nakurenga nkinosha, ntiyo mushenzi ntanashinga, nubwo nshinga ntagashinga. None dore ubu uramfasha. Ngo ndagufashe Cye, ndahumye ahubwo ndayahumuramo naho ayanjye umubare wose ndabura hamwe ho ndaguhamba, kuko ndahambwe muhiri wanjye ninahabwa ibyo naguhaye, ngomeho abandi ndimo mayandi. Harura Imana we ni mushyashya, ndaba muhengeka buhoro, ndaha Imana ahora ibirere, ntayamuhaye arahana umuntu. Shyaka se shaho ndagirane. Eeeh, umva, hafu udahange imizigo nawe uguze undi umpereze nkuva impande, hafu udashaka gukata ahandi utavayo untera gukora ikindi. Mfite umuhari kunakiyama, ntahita mbika n'urumiya, nyishyura nishyure bishire, undi mu mwenda umwe umumare mara undi, nanjye ndimo undi kandi ntundiringanye, ndakeka nta n'ukundi ndanzuye, ndimo ndatinda ndengera, ndihira ideni rindeke, ndavuga ibindi wagize. Ubu se koko ndakugira nte? Uruzi ko nsa n'uwibuze, mpaho agahe gato byibuze nta gahe. Inaha nta gasambu umeze ku cyavu, sinzi impamvu. Erega nubwo undembeje, nanjye mfite abo ndembeje. Ntuzi harya ndayambaje, yaravuze ngo arayampa ejo, mpageze batarayamaje, mpamagaye ngo ndamwishyuje, yewe nsa n'uwarumbije. Iyo anyishyura mba nkwishyuye, uko unyishyuza mba mwishyuza. Ca inkoni zambu ndinduru, ndekura rwose undinde ubu, tujye kugura akamituyu, tumuhamagara twishyure. Wowe gukomeza untese uku, dutukana dute ntetse utu, bataduseka ibi nta suku, tube sérieux turebe ko twabona umuti ukwiriye. Rekera ahari twanzure, tureke kwenda ibyakure. Fata izi namba umwakure, ishyaka umurebe umwanzure, umuha ashaka undengere, cyangwa ufate agapira wambare, unyure aho urebe mabure murimo makeya umwishyure, ureke unatuze ntamane, kuko udashaka kwishyura zifate bose ubishyure. Dore aha ahubwo byoroshye, nkuha aka ni akarisiti, uwuhe tuhure njye umera isiti, ugere no kwa karisiti, bigera ahubwo saa 6 bisa gusozwa nta shiti, wishyure twanzure, numve mwese mwanyuzwe, nuko kandi mbyanzuye. Yewe, ibyo byo cira birarura, mbese ubwira nturora, ntanagira urwo kwishima. Kuntuma ni nko kwituma, bisa no gusakwa n'umusatsi ku gitsi kugeza ku musatsi, akagusoza yasaze yabuze n'100 byibuze. Gusa ibyo ushaka nzabiba, iyo mizabibu nzabiba. Gusa ubu mu mifuka ndiza akayo, ayo mafaranga sinzi akayo. Yezu w'i Nazareti, ngaho zana iyo lisiti nanjye nyihe ndayambaje, nishyuze nk'uko wishyuje uru rugamba mposhennye. Nguriza akayo ufiritiza ugasa ntafi hafi aho, pfa kuva ahangaha umfuritse ayanjye, umfefe kumfumbatiza urufito, n'udafanya ibyo mvuze iheru ndagufunyanga ngo ufukuze, mfunge ikofi nzane ibifu mpano ndebe mu mifuka, nubitinza ndahemuka, nakubanza mu mavuta nkagukaranga ukababuka, nagukanda ugasaduka, nagukankamiza imikaka, nakubanza nkacurika nkakurya inzara nkaminuka. Sinzi ngewe kuva aho uteka, ngende ugende ntaguseka, mware w'iryo miramirwa mpano, ngende ndiho undi kandi ntuzuyaze nakumira, shaka cash njye naguhaye cyangwa wanjye mve hano mwaye. Wita umwanya untera ubwoba, ubwanjye ukunda ubwawe, gabanya ubwira bwira umbwira ubwera bwera ubwira bwira, ndibwa ubwonko mw'ubwo bwoko ubwo ugahagurutsa ubwoya bwose. Kwanza ngabanya ayo magambo, banze ntuze ntamira intongo, njye mu gasenta ntihagacongo, ntema agacongo, ngorora ingendo, ngorora ingingo, ngarura ingingo, nkore urukingo, ngire ubugingo, nanjye abanyambuye ni benshi. Basi mpindura imvugo yindi, nkusabye kunyumvira muvandi, nsa nk'umutindi nkannye bihimbye, ubu ndasenga ngo bugorobye mbona yo mperaho mpaganuze. Basi rwose ubu ndabikunze, fata iyi firiti nkusubize, ufata ibyo ushaka uyimanuze, ntabwo nshaka ngo nsakuze, niza yumpa ubu ndanoze, ntawe ndeba ngo muguze, ayo mbatungiye aramaze, ntayo bampa ndabaheza mpano rwose nka kibiri nshyire ntuze abacecetse, shaho undeberaho make ngwane ndebe mbone bucya. Uvuze neza byibuze, urwo rurimi ndarwumva pe. Naho bimwe nakubwiraga nasaga n'uwagukangaga, nta n'igiceri nsigaranye n'icyo kibiri ntacyo pe. Nutureba ntetse ubu ni imitwe nadutekanye ka gakaye ko kwa Kazungu, paje ubu ni 40. Ubwo niba ufite duke nguriza utundi nzarya ejo, wenda se n'umusibe ejo mbona utubaraga two gukora, ntazicwa n'inzara ukambura bigatuma mpfa nakwishyuye. Basi reka gushyenga rwose, reka gufenta, mpa nka 7500 cyangwa wenda ugire 500, ngire uko ninyurira nk'ahantu ngabanye ku nzara mfite inkanda. Gira yumperaho ngire ngende. Uretse ndebarebeye. Kandi ugire bwangu, ndabona hari akavura kaje, kagire vuyeyo butarira. Yego ye, mvuye kwisakasaka no gukubitagura inzu ibipfunsi mpera juru gutyo ngera munsi, ngaho zanatega ibyo bipfunsi, aya mata abuganirizwe mu byansi. Erega nanjye sinkwanze, ibintu byanjye bashyize hanze, dore iwanjye sinkirya amage ndiyica, ahubwo ndebere makeya kuko mpahingutse njye ubwanjye, yahitana umuntu waraye numva icyo.